Nsanga bagize Bazutse. Bazutse. Twari tumaze no muri, hari akantu nibagiwe. Twari tumaze muri cercueil iminsi 5. Iminsi 5 twapfuye. Reka da! Kubera ko mère yari ari umukene muri icyo gihe, nta muntu yari kubona umuntu wo kumuhereza ahantu ho gushyingura gutyo. Mwari abakene bingana gutyo? Twari turi abakene cyane, tunatekera mu debe, inzara. Ibiryo biri mu idebe cyangwa mugatekera mutetse Mu ku idebe? debe, mu debe. Twatekaga nk'umuceri, umuceri tukabura icyo kuwurisha, tukarya umuceri ubereye aho, tugafata amazi, tugafata n'umuceri, tukarya, twarangiza tukarenzaho ayo mazi. Umuceri mukawukoza mu mazi? Mm. Ari nk'imboga? Yego. Nabwo Hari abari kuvuga bati ntabwo bishoboka, byarabaye again. Cyarabaye nabwo. Hari igihe cyageraga kugira turye nanze koko. Nanashimira brother wanjye mukuru. Hari igihe cyageraga kugira turye, brother wacu akamanza akajya kwikorera amadafari, akikorera amadafari, amafaranga abonye akayazana mu gahaha. Akayazana tugahaha. Mbese naramubonaga nkavuga ati uno muntu azaba mugufi bitewe n'inuza, ariko Mwandika indirimbo yitwa "Ni Wowe". Yego, ni wowe niyambaza, Mwami Yesu, kuzi ibikomeye. Nyambo ndamukunda cyane.